igikorwa cy'umushinga natanze njya kwiyamamariza kwa Nyampinga w'u Rwanda. Ubu twari twatangiye dukora research, tubanza no kumenya uko bimeze, ese ubuhinzi buhagaze gute mu rubyiruko, ese ni ibihe bibazo bihari, tubanza no kuganira n'abafatanyabikorwa. Ni ibintu byabanje gutwara hagati y'amezi abiri. N'igihe twize gukora igerageza rya mbere na mbere twari kureba kuri Gashora, byari mu mezi ya mbere nkimara kuba Nyampinga. Donc amezi ya mbere yari ayo kubanza kumenya ese bihagaze bite ubuhinzi mu rubyiruko rumeze rute. Nyuma yaho twagize igikorwa cyo gukangurira urubyiruko kwinjira mu buhinzi, aho twakoreye mu ntara zose z'igihugu. Twabanza tukaganiriza urubyiruko rusanzwe rukora ubuhinzi, ni nko kugira ngo n'abarimo bagumemo, ni nko kubabwira yuko batibeshye kujya mu mushinga, kujya mu buhinzi. Hanyuma nyuma yaho tukaganira n'abanyeshuri bo mu bigo bya secondaire. Twagendaga dufata ibigo bibiri muri buri karere, tukaganira nabo. Bo ni nko gufata, ni nko kuzanamo abashyashya, kuko twabanzaga tukaganira n'abarimo already. Hanyuma nyuma yaho tukaza kuganira n'abandi bashyashya kugira ngo tuzanemo n'abandi. Urebye ubu ngubu icyari kigamijwe cyane ni ukuganiriza abo banyeshuri mu bigo bya secondaire. Ntabwo navuga ko byarangiye, tuzakomereza, ariko ubu ngubu twabaye turetse kujya mu bigo by'amasegonda, ubu tugiye gutangira noneho gukora university outreach, kuganira n'abanyeshuri bo muri university. Na nyuma yaho dushobora gukomeza kuganira n'abanyeshuri bo mu bigo bya segonda, ntabwo kuko ibigo cumi ni dufite ibigo byinshi mu Rwanda, ntabwo byose twabigeramo, twakoze ibyo twari tubibashije muri icyo gihe. Ariko n'ubundi tuzakomeza tuganire n'ibindi bigo, ariko ntabwo nahita mpfasiza ngo mvuge ngo ni ibingibi tujya gukomeza gukorana nabyo. Turacyakomeje. Mbere y'uko njya kwitahana, nabonye uko nabyumvaga, uko natekerezaga urubyiruko rufata ubuhinzi. Na nyuma yaho maze kumenya amakuru neza, nasanze n'ubundi nta diferense nini irimo, kuko najyaga nganira n'inshuti zanjye, abanyeshuri twiganaga, kumva yuko ubuhinzi ni ikintu batumva, bakumva yuko ntabwo umuntu wese ashobora kujya mu buhinzi. Hari n'abajyaga bavuga ati se nzajya mu buhinzi nawe ndi gukora iki ku ishuri. Ukibaza ubuhinzi ni ikintu umuntu akora kuko yabuze icyo akora, ese ni ikintu umuntu akora kuko yananiwe kwiga, ukumva haracyarimo iyo gap, haracyarimo gap muri understanding. Ntabwo urubyiruko rumva neza ubuhinzi icyo ari cyo. Urubyiruko ruracyumva yuko ubuhinzi ni ikintu umuntu akora kuko yabuze icyo akora, ni ikintu umuntu ajyamo kuko ese hari n'abambwiye yuko ababyeyi babo bajya bababwira ati nunanirwa kwiga uzajya mu buhinzi. Ukumva yuko baracyabashyiramo icyo kintu cy'uko ubuhinzi ni umurimo mubi, ni umurimo ukora kuko wabuze kugira. Kandi nyamara ahanini ntabwo baramenya yuko ubuhinzi ni umurimo wagutunga, uwukoze uwukunze, ukawushyiraho umutima wawe, ukawukora nk'uko umuntu akora indi mirimo yose, n'umurimo mwiza kandi wagutunga no mu gihe kinini cyane. Ubundi naragendaga nkababaza ese mbere y'uko mbaye n'ikiganiro nkababaza ese ninde wumva akunda ubuhinzi, ugasanga nko muri sale y'abantu 800, 500 gutyo, ugasanga hamanitsemo nk'abantu 10. Ariko twajyaga kurangiza nkongera nkabaza cya kibazo nkababaza ubu ngubu ninde wumva wajya mu murimo w'ubuhinzi, ugasanga wa at least wa mubare uriyongereye, wenda ntabwo bose bahita babyumva immediately, ariko wasangaga yuko hari ukuntu noneho bumvise ubuhinzi birenze uko bari basanzwe babuze. Niba imbere hari hamanitse 10, ubu ngubu wenda hakamanika nk'abanyeshuri 70% gutyo, ukabona rero ni ikintu cyiza. In fact, hari ikigo twagiyeho i Butare, umuyobozi w'ikigo waho nyuma twaranavuye yaraduhamagara ati munzi n'ibindi mwanteje abanyeshuri noneho ari kunsaba aho bahinga, kuko nasigaga n'abasabye noneho ubuhinzi mutangirire hano muri ku ishuri mukora akarima k'igikoni, nkanashaka n'abantu babiri cyangwa batatu mbyasayininga nkababwira ubutaha ningaruka nzasanga mfite akarima k'igikoni kameze gutya na gutya, bakanabimenyemerera. Nyuma y'uyu mwaka n'ubundi nzahita nkomerezaho indi mishinga ariko ijyanye n'ubuhinzi.
nundi n'uyu mwaka nzawukora ku bufatanye na Minagri ndetse na REAF ari umushinga turi gutegura gushyira mu bikorwa ujyanye n'ubuhinzi. Rero ntabwo nyuma y'umwaka nzahita ndeka gukora ibijyanye n'ubuhinzi, nzakomerezaho n'ubundi kandi n'ubundi n'amakampeyini azakomeza no gushishikariza urubyiruko gukora ubuhinzi bizakomeza. Ntabwo rero umwaka nurangira ngo nzakora n'ibindi birenzeho. Ikintu nisangamo mu buhinzi urebye ni bibiri, harimo agroprocessing, gutunganya ibyavuye mu bihingwa, hakabamo n'ubutubuzi bw'imbuto. So ni ibintu bibiri, ariko na ICT nayo nayikora nayo kuko narabyize, ni ikintu nkunda nabyo urebye nabikora. Akamaro ka ziriya tubamazemo iminsi urebye muri ariya mezi ya mbere twakoraga research, nasanze abantu bakora ubuhinzi bafite imyaka 55 kuzamura abenshi. Nizera yuko nyuma yo kuba twarakoze izi tours, nyuma yuko urubyiruko rwumvise yuko ubuhinzi ni ikintu kinini, ntabwo ukeneye gufata isuka ngo uhinge, ariko niyo wayifata nabyo si bibi, no gufata isuka si bibi, ariko niba utabibashije ubuhinzi ni ikintu kinini, wakisanga mu yindi domaine, mu buhinzi wakisanga mu kindi kintu kitari gufata isuka. So ntabwo urubyiruko rwabura ahantu rufitinga mu buhinzi, harimo agroprocessing, harimo ICT, hazamo ibyo by'ubutubuzi, hazamo izo za irrigation, harimo ibintu byinshi. Ntabwo rero ntabwo umuntu yakubwira ngo yabuze ahantu yisanga, definitely not. Rero nibwira yuko nyuma y'igihe runaka, bishobora kutaba ejo, bishobora kutaba uyu munsi, ariko nyuma y'igihe runaka niza yuko izi tours zahinduye imyumvire y'urubyiruko rwinshi, kandi ni ibintu bizagaragara after a period of time. Ntabwo ubundi awareness campaign iyo uyikoze ntabwo uhita wizera results ako kanya, ariko sooner or later urubyiruko mindset zaba yarahindutse. Icyo duteganya kubafasha cyane, icyo twabafashije already, ni icya mbere cyo twajyanaga na BDF. BDF murabizi yuko ni ikigega gishyigikira urubyiruko rufite ibitekerezo biri innovative mu kwihangira imirimo. So twajyanaga na BDF bakabagaragariza yuko bahari anytime bakwifuza gukora imishinga ibabyarira inyungu bo ubwabo, ikabyarira n'igihugu inyungu. Rero no ku turimo tw'igikoni, twaragendaga, ibigo twageragamo twafashaga gukora akarima k'igikoni. Nafatanije na Nyampinga wa 2018 Iradukunda Liliane, nawe wari ufite uwo mushinga wo gukora wo gushishikariza abantu kugira imirire myiza ariko biciye mu karima k'igikoni. So nawe yaramfashije kuko n'ubundi akarima k'igikoni kari mu buhinzi. So nawe twarafatanije, aho tugeze ku bigo tugasiga tufatanije nawe gukora akarima k'igikoni, ababaga baragakoze kabaga gahari tukabafasha kukitaho. Rero nibwira yuko icya mbere cyo BDF irahari kugira ngo ifashe urwo rubyiruko. Dufitanye imikoranire na BDF, so urubyiruko rwabaga rwifuza kwinjira mu buhinzi rudafite capital, twabahuzaga na BDF. N'ubungubu turacyabikora, ufite idea iri innovative wumva wagira ikintu akora mu buhinzi, ubundi wandika proje yawe ukayisangiza na BDF bakagufasha, ukabona igishoro cyangwa se bakaba harimo no kuba wenda badafite n'ingwate ihagije. So BDF irahari kugira ngo iteze imbere urubyiruko. Ikintu nishimira muri ayo mezi ane maze ndi Nyampinga ni kubona ubufatanye bw'abantu, kumva yuko proje yawe ishyigikiwe, wajya no kwikora ukabona Minagri iragufasha, REAF iragufasha, ukabona harimo ukuntu bari dynamic muri proje yawe. So nishimiye cyane kumva yuko proje yanjye abantu bayifashije, n'ukuntu twayikoze muri make, n'ukuntu twayikoze gusura ibigo. Nishimiye ibiganiro nagiye ngirana n'abanyeshuri, nishimiye interaction yabo nanjye,
kandi iki icyashimishije cyane ni ukumva yuko ibyo nkora ntari kubikorera ubusa, kumva yuko umuntu yaguhamagara akubwira ati Miss Rwanda waradufashije gutya na gutya, ibiganiro waduhaye byatunyuze, iki noneho ni gute twabigenza, ni iyihe nama watugira? Ubutumwa nagenera urubyiruko cyane cyane ni uko nitwe maboko y'igihugu, nitwe tugomba kugikorera kandi tugomba kwiga gukura amaboko mu mifuka tugakora cyane. Tuzakomeza dukorane muri uyu mwaka na nyuma y'uyu mwaka, duteze ubuhinzi imbere.